Nunve Masunzu ko arabarasa nama mushyigikira naho simenye yuko RCD yabaye divisi kandi RCD n'abanyarwanda bahaye babakoresha ntampuwe n'imbabazi zo kuvuga ngo ko bararwanirira abanyamurenge bari ku nyungu zabo gusa sous prétexte kuvuga ko ngo bagiye gutabara abanyamurenge bene wabo ntaho bizari bihuriye bari ku nyungu zabo ngo tugerega za kagitumba umunsi wa mbere rwigemarupfa wari mu gihe gikundi se nari mu gikundi cya signal ariko nyine ndi hafi nawe nyine urupfu rwa rwigema bararuhisha baruhishe kugira ngo ukwezi kose nuko bamaga katwe baza babona twari tumwegereye cyane bama batu deploying mu yandi ma battalion tuje mu yandi baratu disperse nuko ndahabaye ba muri struggle mu ntambara ariko nyine nama mbona ko amari mera tangira kuza nyine ko Fred yapfuye turabibona ariko ntago bigeze babibabwira oya ye ntago babitubwiye mwagumye kurwana gusa twagumye kurwana ariko ni ntambara isa nkinaniranye abasirikare bashaka ko kwicamwe ibice bibiri noneho Museveni arareba aravuga ati se intambara aba banyarwanda batangiye ntidushobora kwemera yuko isisibirana gutyo ati ni esheke natwe tuzaba tunaniwe n'abandi bazaduseka haza Salim Saleh generale ni umuntu bakuranye na Rwigema cyane akaba murumuna wa Museveni bose bigaga ku ishuri ryitwa Ntale High School riba Mbarara bacikije amashuri baja gutabara muri Mozambique niyo avanture yabo ya mbere bakoze baja muri Mozambique Fredi yararangije 3e secondaire na Salim Saleh bari bameze nk'amahasha bakundana cyane noneho Salim Saleh araza ayobora intambara arongera ashira abantu hamwe abasirikare bari bataye morale niko abasirikare baza bavuga nuko arabumba abasirikare bongera bashahamwe ico gihe Kagame nawe abaraje tiatins Fred yamaze gufa yamaza ngwazega yama gafata ubuyobozi abari bufata ubuyobozi Salim Saleh asubirayo kuko byari bitangiye gusakuza bati muri ubu na Museveni ni uhaye ute urongo y'intambara nuko rero Kagame naho niho yinjiriyemo koga noneho ga abana bacu batangiye kuza batangiye kuza batugana baja muri training wing yitwaga Nakivale Nakivale niho hari training abana bamwe kumva ngo baraje ngo abantu bavuye muri Zaire baraje abantu bavuye muri Tanzania ko baraza biki menye ko harimo abana bacu bahaye basi utabazi bo bakuza ariko bo bari banzi bamwe bari banzi izina bari barizi noneho babaza bati ntamu kaba witwa Verdumu mumenye hari noneho bari baramaze kumenya intego yanje bari baramaze kumenya nagaza mbabwira aba ofisiye bakomeye njewe ganaje kugira ngo tubafashe namwe muzadufashe noneho ngo nkagira ngo bari mu murongo umwe bari mu murongo umwe na Fred naho gasimenye yuko ari kizira bagashaka ngo twitwe abanyarwanda ibyabamuntu n'abatutsi bo muri Kongo bisisibirane bama bashaka kugira ngo bama batu absorba twitwa abanyarwanda kabo nkabwira ntitwebwe ntabwo turi abanyarwanda
turi abazayirwa turi abatutsi bavuga ikinyarwanda nk'uko mukivuga cyangwa se tuvuga ururimi rusa n'urwanyu ariko ntabwo turi abanyarwanda sogokuru sinamubonye yavukiye muri Kongo sogokuruza nawe sinamubonye yavukiye muri Kongo ibisogokuru nk'abine byose byavukiye muri Kongo urumva nti nubwo ubwira data ngo aje mu Rwanda wenda nimba ari nabo ari nayo bakomoka ntiyomenye itongo ryase kuko se nawe ntiyahavukiye so mudufate nk'abantu musada twagize ishaka tuza kubafasha kubera yuko mwari mufite akarengane nicyo catuzanye ahubwo ngubwo ko turavugana na ba Kagame turavugana na ba biyongozi bakomeye bama banyirasira bakwifatana bamfata nabi cyane ngo ko ndashaka gusatura igisirikare abona abana b'abanyamurenge baza bakama babimira kugira ngo tutabonana noneho nabaye nk'umuntu nyine ushaka kwigomeka namaze y'imyaka ibiri nagiye muri 90 mvayo muri 92 kuvayo naho ntabwo byari binyoroheye noneho nari mfite ama escort kona nagiraga iyo radio bakandinda nuko umugabo umwe w'umukoronere ngo ni ngoga baranamwishe baramwishe ari koronere ngoga abantu benshi baramwishe wenda babaye mu Rwanda nzano ngo bamuhaye ituzi arizo bazabita ngo n'utuzi tuzi twa munyura munyuza namba ari munyuza n'utundo tw'uburozi bazabakoresha iyo batakwishe n'imbunda bakwica n'utwo tuzi nzano ngo baramuhaye ituzi yarapfuye yari yegeranye n'umugore wanje bari bahuye nk'umugoko noneho arambwira ati verdumu gati wowe ati uri mu kibazo ati ufite ukuntu wa evada ugahunga ati uzaba byiza ati kuko imigambi bagufitiye ntabwo ari myiza nuko ndabimenya naje kuko nyine nabonaga nyine batandeba neza ndavuga nti okay reka mfate umugambi wo gucika nuko nguhabega nijoro mbwira ama escort yanje iradiyo nyisiga mu kivake nari ndimo nguhabe nko mu masaa sita za nijoro twari hafi y'akabare ku mupaka w'akabare mfata revolve yanje ndayifata mfata abahungu bane ndababwira ngo nibamberekeze tuje gufata imisahadi iva muri Uganda nijoro mbwira abandi ati ntimuvuga aho twagiye ubwo namamenya nyine ko ndi mu kibazo nimpura n'abantu nibantanga barandasa kumbwira aba basirikare bari bamfunze turagenda ngo tugere ikabare ndababwira ngo nimusubireyo hari abasirikare bo mu Bugande baje kuntega mwebwe nimugaruke barasa basubirayo nja kuri wa mu bishop wa wundi harera imana kuko nyine yari amaze kumenya twagaza tuja mu nama tukarara aho ngaho wa wundi nakubwiye wiganye na bagapango noneho aracumbikira wancumbikire ndamubwira ko mfite inama i Kampala sinari kumubwira yuko nshitse yari kundega kuko umuntu wacikaga ku ntambara batekerezaga yuko agiye kuvuga amabanga yose y'intambara noneho sinamubwira yuko ntaye nshika noneho mu nzira hose kugera i Kampala habaga amabariyeri yo kureba abantu b'abatutsi b'abasore b'abanyarwanda bahaye batoroka urugamba benshi bagaza batoroka kubera yuko batinye intambara cyangwa yuko zabananiye noneho akamenya nyine yuko hari icyo kibazo arambwira ati kugira ngo uje i Kampala
udahura n'ibibazo reka nguhe umupadiri nguhe n'imodoka yanje aguherekeze nuko ampani kanzu ry'ubupadiri nambara ikanzu ry'igipadiri nambara ampani umusaraba munini nuko nama ngenda n'umupadiri nundi mupadiri w'umututsi aramperekeza twagera kuri bariyeri ukaza wamugira gutya ko General Baba na Ramon na Mutakatifu ukaramutsa abasirikare bari ko eh father okay you can go father padiri ubundi gananje ga nari umuturiki ico gihe twakuriyega muri abo bapadiri niho twigiye amahimba yose y'abapadiri na renyazi reka nongere nkwibutse kandi kwiyikiri one africa channel je bidacari professor Rutikanga ambasaderi w'imurenge ikiganiro kirakomeje aho turi kumwe na muzehe hanatubwira amateka ndetse n'urugenzi rwiwe yabayeho aba muri FPR ayo mabariyere yaragamije kugira ngo baze bareba umusore w'umututsi utorotse ku rugamba kugira ngo atazaza agenda mena amabanga ibihaya bibera ku rugamba ya urumva leta ya Museveni yari ishigikiye ijana ku ijana intambara y'inkotanyi bivuga ko bagombaga kureba nyine abantu bahaye bava ku rugamba bakabasubizayo iyo bagufataga ucitse ku rugamba bakakumenya neza wasubiraga ku rugamba bakagukubita gafuni babaga batakikwizeye bakavuga bati catumye utoroka ntituzi abo mwahuye nabo ntituzi abo waganiririye urugamba uko rumeze kubera ubwo buryo gusa barakwicaga kotanye zaragukubitaga gafuni agafuni ni ubuhiri bakukubitaga ubuhiri ugapfa kuko burya bakwitaga traitre traitre ni nk'ikirumira habiri werekana yuko uri muri uru ruhande ukaba no muri urundi ruhande rwaduye burya umuntu wese traitre ntaza yizerwa kubera yuko utanga information aha ngaho ngo atikwayitanga na hariya donc ukubonye mbere yo guhitana uko niko byari bimeze umuntu wese wacikaga ku rugamba ukagira ibahati mbi bakagufata ntabwo wagombaga kubaho urumva rero ko izo bariyeri nico zari zigamije noneho kugira ngo nihindure umupadiri byarafashije kuko bari guhita bambona ko ndi umututsi bakambaza impamvu ntatabaye nk'abandi batutsi noneho ga nkabura ico nsubiza urumva rero ubwo buryo twakoresheje bwo kugenda ndi umupadiri bwaramfashije ubwo rero ndahuru ku Kampala Kampala nsanga umugore wanje nasize muri 90 nasize afite inda y'amezi abiri ngenda tabara mu nkotanyi ngarutse muri 92 nsanga yarabyaye umwana karakambakamba no yaratangiye guhaguruka yarafite nk'umwaka umwe nuko ngo mpagere nahageze mu ijoro aba bapadiri baragaruka noneho ga ndavuga nti ndaha ni Kampala baramenya yuko nacitse bazaza kushaka ikampara naho ubwo nyine ga amakuru bayamenye kotanye zamenye yuko natorotse noneho ga ndavuga nti bazazaga bakurikiye bazaza kushaka ikampara ndibuka naraharaye muri iryo joro njewe n'umugore wanje dushaka abantu bagura ibintu byo mu nzu kugira ngo mbone itike izantwara mu bindi bihugu bitari hafi na operasiyo z'inkotanyi aho zihaye zibera
uko muri Tanzania sinari kuhaba kuko naho bari bafite umuryango uhayikora kimwe nabo mu Buganda bahaye bakora kureba abana b'abatutsi badaha batari ku rugamba noneho nje nama n'umugore wanje ikindi kintu cyamfashije muri urwo rugendo nuko nari mfite passeport y'Abaganda yayindi yatwaye mu Faransa iracyari valide iri mu rugo ikampara uga ico kibazo kibakirake mutse cyo kuvuga ngo mbe nahunga nuko tugurishije intebe zo mu nzu tugurishije televiziyo tugurishije n'utundi tuntu tubati kugira ngo mbone amafaranga anyigizayo ubwo ngubwo kwa data bukwe barahantu hitwa Masaka no ndavuga ati wa mugore wanje we urabona ko ntoguma hano ati nibyo ati bahaguma barakwica baragufata tinoneka aterekanje kwa data sero umuntu umeze neza Masaka afite imirima akagira ninka yari umworozi yari umutunzi uko ga umugore wanje turatandukana mu gitondo aje wabo nanje nda mfatama indi nzira yo kuja mu bindi bihugu bya kure amafaranga ndayabona nari mfite nk'amadolari igihumbi icumi naho ga ubwo mu nkotanyi twaravuvuye imibereho mibi nari narananutse cyane kandi nari icyo gihe nagiye ndi umugabo munini ariko ngaruka narahuye nihari narahuye nihari nuko nda mu gitondo ndagenda ndamuherekeza mugeza ahantu hitwa Masaka ndahamusiga iwabo nanje nama ngenda inzira ija ku mupaka wa Tanzania nje ahantu hitwa Mutukura Mutukura ni kuri frontiere ya Uganda na Tanzania nuko ngo mpagere ninjiye muri Tanzania oke naraye ku mupaka okeye bwaho ndakomeza nja muri aho ngaho ibukoba bankubitiyemo stamp ikashe yo kwinjira ninjiye muri Tanzania nyuze ahantu hitwa ibukoba mfashe imodoka intwara ahantu hitwa Mwanza Mwanza mpafatiye imeri niyo bita bato ngirango mfatiye bato irantwaye ingeza Dar es Salaam Dar es Salaam ndahageze naho sinari kuhaba kuko nyine nkuko navuze hari abo bantu nyine nabo baza bareba abantu batari kutambara ndavuga nti ahangaha sinohaba ndagenda nja kuri itre yitwa Tazara ni tre iziva Dar es Salaam ikaja muri Zambi ndayurira twagenze ijoro n'amanywa ngera Lusaka numva ko nishikije umutima kuko nta muryango w'abanyarwanda waruhari bikambabaza kabisa sacrifice twatanze kubwo kw'abanyamurenge from nowhere ntabwo twari tubazi twari tuzi ko abanyarwanda bene wacu b'abatutsi bahaye barengana mu mahanga reka tubafashe ariko rebe ibyo bahaye batwitura red tabara abahutu b'abarundi barabaforuma i Kigali bakabigisha igisirikare barangiza bakabazibukirira muri Sud Kivu mu bana n'abagore abanyamurenge bitangiye inkotanyi none karazibukira abicanyi les forces négatives zidafite imbabazi
ko barica abanyamurenge abana abagore abakecuru abasaza ko baratwikira mu mazu abagore ko baraba viole ko barafatwa ku nguvu umunyamurenge inosema umunyamurenge se ni ryari umunyamurenge yigeze kwivanga mu bibazo zo mu Rwanda kandi rimwe twebwe turaborosi turabaturage tubeshejweho no korora no guhinga ta politike tuza dukina y'umururi buriya burere aho ngaho niho hari ikibazo ukibaza ute se kugira ngo buriya butegetsi butwange bimeze gutyo twabukoze iki kugira neza kwacu uko niko bahaye batwitura noneho gugasanga hari abantu benshi twebwe kuko twakuriye mu gutinya Imana tukagira n'urukundo hari abantu benshi de nature batagira urukundo ubwo kumva amerewe neza nuko yo kugirira nabi akaba ariho yumva araruhutse mu mutima urebe nk'aburiya bwicanyi ubuhaye bubahariye mu Rwanda nza nkurikira amaradiyo yabo cyane amaradiyo yaba uposa muri bihugu byo hanze kumva ngo umuntu yaburiwe irengero umuntu ngo yashatse gutoroka mu prizo baramurasa umuntu ngo yari yahuye ibyo byose n'umwana mutoya yo babona kuhaye wesha hanyuma muzehe rero hariho nk'amafoto cyabuze amafoto waba warafashe uri kumwe n'abari abantu mwabaye muri FPR ndavuga nk'abari abayobozi bakuru urumva bari abayobozi ba FPR ntabwo twabanye cyane ntabwo twabanye ntituziranye abantu nyine twabanye muri ayo masaha makeya nabona kubwiye ba Rwigema n'abakaregeya nibo twamaranye amasaha abiri naho ubundi nta mwanya twari dufite wo kwifotoza hamwe kubera imyanya yari imeze gutyo aba ba Kayumba n'abantuza n'abarebe oyashi abo bari batoya cyane bari abasirikare batoya nshe naza mvugana nabo ku rwego rwo hejuru Kayumba yari kapitene Kabarebe yari lieutenant shewe naza mvugana na ba general umva ko ntanubwo twari tuziranye shewe naza mvugana n'abayobozi babo kuko bariya ba Kayumba n'oreya Kabarebe bari abasirikare batoya mu Buganda bagiye gukomera nyine babonye igihugu Kabarebe yatangiye ari escort wa Kagame Kagame ni wa muforumye amugira kuriya kubera yuko yari umuyoboke wiwe ariko akamurusha no kwiga Kabarebe yarize na uriya nyine yize ibindi bintu bijanye na criminology kugira ngo aguhitane arabizi hanyuma ntabwo muri icyo gihe cyose wabaye za Buganda za Burundi za Mozambique ntabwo bigeze baguhiga nk'umuntu nyine wabataye ku rugamba cyabuze wenda ufite ibyuzi noneho icyo gihe nakubwiye naza mvugira Masunzu barampushije i Kampala barampushije bohereje ba maneko mvuye kuri iyo alliance mvuye kwigisha nimugoroba mpaye ntaha nabaga ahantu hitwa Nsambya mpaye ntaha nja gufata imodoka kubera ko naza sakuza cyane mpaye mba mvuga ubutegetsi nabi mvuga ko bahaye baduhohotera abanyamurenge bahaye batwica ntacu duhaye tuzira
kabivuga none huga ngo bazikubuka gabibuka ko ari Verdu wa wundi nyine wa wa wataye rugamba bamenyaga ko ndu munyamurenge mpa imvugira abanyamurenge bene wacu bamane ko baraza barampushije mpa imana ukanja ku kuri kuri gare bama baparika imodoka iruhande rwanje abasore batatu harimo umushoferi n'abandi babiri bashaka kukidnapinga kumfata ngo bantware mu Rwanda noneho barasohoka mu modoka naje nari mfite ibitabo baraza baramfata bashaka ko kunyinjiza mu modoka ku ngufu nari ngifite imbaraga nari nkiri umusore turapfupfurana aho ngaho turapfupfurana ntangira gutaka imana zanje hakaba hari abapolisi iruhande aho ngaho abapolisi baraza birukwanga ngo baze birukwanga barandekura nikubise hasi konjo kamenyo hara hara twinyo amenyo y'imbere yarakonjotseho gatoya nikubise mu ibarabara tuhaye turwane dufufura barahunga ngo bahunge ga abapolisi ga barambase tse aba bantu n'abantu nyabake tinaje simbase nshugiye gatwaje kumenya yuko hari bamaneko baza gufata abantu bahaye bavuga ubutegetsi nabi mu muri Uganda kandi ico gihe bo bari bakicumvikanye na Uganda bafite umu bafite ubwumvikane mikorane kuko guverinoma y'u Rwanda ubu bashakaga muri Kampala bamukeneye baramutwaraga hanyuma guverinoma ya Museveni igakora ico twita mu gifaransa sourdoreille igasa nk'ahita itabyitayo nuko ndafuka ngo mfuke ga noneho gabene wacu barambwira bari mu Rwanda icuki barambwira bati wowe ga ibintu biheruka kera ibintu by'abanyamurenge ga wagiye ga utaramenye yuko abanyamurenge ubwabo basubiranyemo ati bose nti bakivuga rumwe ati uko nguko kuriteranya ejo inkotanyi zo gusanga aho ngaho zikubuze ati none ga ibintu bya politiki ati wa mubivamo atubireke ati baza kwicubusa nabo haye urwanira babaye divisi abantu barashombanye amoko takicumvikana abamwe ko barakora ibyaba abandi bagakora ibyaba ibyo navyo byarambabaje abanyamurenge nasize kera muri za 85 bara abanyamurenge bubumwe ukarara mu muhana utarimo bene wanyu bakakubaza bakakubwira ngo ubibwire iyo niyo souvenir njewe nari mfite kubwoko bwacu bw'abanyamurenge umunyamurenge atohe mukira uwundi munyamurenge n'ubu njewe niko aza bambwira ngo bantu bari basigaye barogana umwana gatema nyirarume wahaye ashaka isaha akamwaka isaha akamutema ano ibyo bintu ngo babimbwire n'abanongera kubabara ndavuga se ubwoko bwacu ntabwogeze kera ugaze urara mu muhana kuko nari ntagiye kubivuga abasaza abagabo bakuru bakakubaza ngo ubibwire uhaye uzinduka twebwe twagaza tuva mu kagogo tukaje guceza kabumbu mu binembwe ubundi tukarara za mikarati za kabara warara mu muhana hatarimo bene wanyu inzu yose winjiyemo bakakubwira ngo twibwire ngo umwana wa mwana wongo ngaho batwibwira abagabo bakuru ukavuga uti njewe ndo musinzira data ni intamakiri jewe nubwo bataba babanzi ariko uwo musaza aho naraye yarazi data abanyamurenge bose kurya bari baziranye usibye nyine uru rubyiruko rutoya rwagiye ruvuka nyine mu myaka ya vuba ariko abantu bo mu rungano rwacu n'abandi badukuriye abanyamurenge bose bari baziranye si kuvuga ngo nabasinzira bazi banya gusa cyangwa abanyabyinshi cyangwa basita cyangwa abagorora cyangwa baki bose bari baziranye ubwo rero birambabaza binsaba yuko nongera kuva mu Buganda nja mu Bwongereza kandi
turakomeza kubana nyine kandi twizere ko nubutaha abantu ni batugutumaho tuzaza kandi ukatwakira cyabasa yego asigaye rero ibiganiro byacu ntibiteze gushira iteka umunsi ku wundi bizahora bigaruka ndetse nubwo tuzaba tutakiriho nabandi bazakomeza nyuma yacu njewe nari professor Rutikanga ambassadeur w'imurenge yari One Africa Channel bari kumwe na muzehe wacu agenda tuganirira umunyamurenge wa mbere wageze muri FPR umunyamurenge wa mbere wageze Buganda umunyamurenge wa mbere wagiye mu Faransa umwe mu banyamurenge ba mbere bazaga bapiga kabumbu bimwe byasaba sawa murakabeho rero ciao ciao.